Rero twabazaniye umutumirwa, umwana w'umukobwa mwiza usa neza, uyu munsi yambaye neza cyane. Muraho neza? Muraho neza. Ikaze kuri CBTV Show. Murakoze. Muraho ga? Muraho neza. Baramutse amahoro? Turakomeye, turashima. Uyu mutumirwa rero nzanye uyu munsi ndagira ngo twibwire, yibwire abantu bakurikira CBTV Show ni benshi batandukanye, kandi buri bwo bakubonye bagize amatsiko iki uje kutuganirizaho. Nzamutwekeje kutubwira, ndagira ngo utangire ubibwira, ubabwira uwo uriwe, hanyuma dukomeze ikiganiro. Murakoze cyane. Nitwa Salama Nyirambarushimana, aba naje nturutse mu Karere ka Kamonyi, Umurenge wa Runda. Nishimiye kuba turi kumwe namwe kuri CBTV Show. Urakoze Salama, urakoze nubwo tutwibwiye neza, nubwo byiza biri imbere cyane. Urugendo rw'ubuzima bwawe, umwana w'umukobwa wirwanyeho, witeje imbere mu buryo butandukanye, uraza kutubwira byinshi mu byo ukora, byinshi mu byo waciyemo, mbese bashonje bahishiwe. Gabi wamubonye, Salama namukuzaniye, namugejeje aha ngaha, hanyuma dukomeze tuganire twese. Urakoze cyane. Salama ni umuntu ki? Murakoze cyane. Salama ni umumama. Yego. Umumama w'umwana. Yego. Ubana n'umugabo cyangwa? N'umupapa. Umwana. Ok. Noneho tubwira andi makuru, uri muntu ki, ukora iki mu buzima bwawe, mbese amakuru tuzaniye. Yego, murakoze kunyakira. Amakuru mbazaniye nay'ubuzima natangiriyemo kugira ngo ngere aho angeze aha ngaha. Kuva ryari rero ahantu wumva ubuzima bwawe bwatangiriye, ku buryo wabusangiza ahantu bakurikiye, ni hehe, byari bimeze gute? Yego, ubuzima bwanjye Salama mbona ukuntu, nize primeri ndayirangiza, niga segonderi ndayirangiza, ariko muniga w'icyo gihe niga numvaga ukuntu nari meze, nari n'umukobwa uhambaye, numvaga niyumva nawe babyumva, abanyeshuri ukuntu baba biyumva, ubwo wari mwiza nyine, kumva naratwikaga. Icyo gihe ariko nyine numva ko ninahisa kwiga, nzabona umukomeye, numva ndi umukobwa nyine uzarangiza nkabona akazi runaka, ariko siko byagenze. Wari umuhanga? Nari umuhanga. Nari n'umwana w'umuhanga, naritsindiraga, ariko uko natekereza ubuzima bwanjye nabwo bwagenze. Byaje kugenda bite? Ubuzima bwambanye burebure bumbana supadipe. Reka da? Bwambanye supadipe rero nkirangiza kwiga sekonderi iwacu ni mu cyaro, aho bita Mugina mu Karere ka Kamonyi. Ufite ababyeyi? Mfite ababyeyi bose mu cyaro, babizi ko iyo umwana yabaga yarize bumva ko ari nyine azaba umukire, azaba agakiza ababyeyi be. Ariko narangije kwiga nyine biranga, kandi niga n'umwana wa mbere w'imfura iwacu, mvuka ndi umukobwa mu bakobwa batanu, ndi umukobwa wa mbere. Byarangize gute rero? Niyo makuru nshaka kumva, abadukurikiye bakeneye kumenya inzozi wari ufite zaje gukomwa mu gukora n'iki? Yewe, inzozi zaje gukomwa, inzozi nari mfite, nari mfite impumbero, nari mfite kugira ikintu nzamurira ababyeyi banjye, kuko twavuze turi abakobwa twenyine. Ubwo rero navuze ati kuko ababyeyi, imyumvire y'ababyeyi akenshi bumva ko kubyara igitsina kimwe cyangwa kubyara abana b'abakobwa ari igihe babe babyaye nabi, ugasanga habayeho n'itotezwa, habayeho ihohoterwa rikorerwa igitsina gore, ngo ubyara igitsina kimwe. Icyo gihe rero narabitekereje kandi narabibonaga, gusa sinigeze mbyumva, ariko narabibonaga nk'umubyeyi w'umumama, ukabona yuko afite igihombo ko yabyaye abana b'abakobwa bazaza bakabyarira mu rugo, bakazanya babita, bajyaga bavuga imvugo mbi ngo ni ibinyendaro, bazaza babyara ibinyendaro, mva ndababaye, mfata nanjye ndavuga ati kuko ndi umwana w'umukobwa wanjye, mvugo ugomba kurwanaho umuryango wawe, ugomba kurwanirisha ku muryango. Nuko biza kugenda ari? Yego, uko byagenze rero naremeye njya hasi njya hejuru, ndavuga ati kuko bavuze yuko tuzabyarira iwacu, kubyara akenshi mu muryango, muri sosiyete nyarwanda
kenshi uziko abana bavutse mu rugo ari nk'abakobwa nanubu ngo uyu mubyeyi abyaye umwana w'umukobwa uba ngo yakemesheje ubwo rero kugenda bihindura isura kugenda bihindura isura ariko icyo kintu cyabaye cyabayeho kubyara umwana w'umukobwa aba ari ikibazo bakuvuga ngo yabyaye umukobwa batemesheje bakuvuga ngo babyaye umwana w'umuhungu umva I'm going to go to the house. Ati ko nize nkaba nzabona nkashakishakazi nagomba abantu bashakakazi nkagenda icyo gihe rero aho najyaga kenshi banyakaga bitugukwaha igitsina tubwire kuko ndumva icyo kibazo atari wowe urumva ukajya kwaka akazi Cyangwa byakomeje biranga byakomeje biranga
nakuna jenda kwa nini? Awa kwa mbubu doktari pia nakunzi. Kukua rama nina nukura kazi. Ndona nisi. Kwa mbubu doktari pia nakunzi. Kana mifune. Nami kwa mbubu kuya mbisa. Kami mbubu ya kwa njeniye. Mbisa kwa njendu. Mbuka mbisa mbana mbisa mbana. Ano wa sebuye ka. Kwa zifati kutuende. Iba sikuwa la simasi. Ali kwa mbubu ya jenda kwa kutuende. Mbukuna na kuhu. Hafu mbubu na rama kati sara. Kuri mbisa. Una mbubu ya kasi. Nise hei. Awa mbisa mkabati. Nse kutunde chupase. Ndumusira wana vuche. Nse sinari ya mbisa kwa nafuga tini. Tujende. Kwa mbisa. Kama mbaya. Iba sikuwa mbisa tambaru kwa mbisa kwa kutuza. Na hali kwa kwa nafuga tini. Kwa nda hali mje mbisa kunda. Kwa nda hali kazi kariwa kwenyesha kezi. Sibicho. Hali kwa nafuga tini. Haza duza kusugula. Chamu chene ya mbisa na chijereo. Chijereo na jimu kawashi. Kabari karifu ya yipika hema neza kantika nanara ya nanara ya chejihe na hako za miza vina kubi kanga usta mbona aja kujungu janze kubit insema kia chati wazo na kujunge mgaruka chati na kawuti nageza yo ukwa mwasara mwendu soka njeza yo pwasara mwati bani itaganyuna pite nuku na haje zee nishapu wakati wenye naka stazi wenye itaganyu naka stazi wenye naka stazi Mwiyo, hali ya lakumejo. Ndajikita. Ndi chagara mga ti. Iyo natere ya usini shaka. Nifuteka natere. Orofa. Ati ya natere ya usini shaka. Nesi bose kwa hanfra mfite kuku. Basi nse suchisha na hemke. Hapa ikawza vipana. Ati fata mfao niku suchisha. Fuga. Nisi nse suchisha. Nia ati wazo mwakoza posi. Nika nina ati wazo mjendeje kwa suchisha. Hali ya nisuchisha ndaza. Kaya kani mwuzi. Usini ya kwa suchisha. Ndaza, ndabimu yereka. Uwe strago kusana nye mwazo, anga desana mpana wae, uzaya nishira. Ati naa kato kose, niwa nzana ya kushira, mzaya kushira mwame, uzaya ngati. Habu kwa mwunda kwa ya mkira kati ya mfranga na mwaya, shak mwifisha kiti ala mfranga na mwaya, mwundi, mzaya nishira. Mwundi, habu kuli ya mingi, wana jesina itagiru kwa kuna. Nesa nungo kwa njewe mwamba kujagute Mbese na mwamba kwa shaka hivi vini Na isa mwamba kwa jiriche na shaka Na mbose njene sinzu kwa bizaa jene njene waya Nimuko ni mwamba ya mwamba ya mwamba kwira njene Aamu kwa kumundi Na ulazi Amgira njene mchigongo nisi imazi Aita mgira tijini tuje kuharelo Kujina mwamba aksanga nireyo wenda ahore jirini Kani jizu Mujukuri na jeza yo, ashaa kubi mwari njia kubi. Ashaa uka takungu. Ashaa kutu jama. Aliko na uja kunzi. Aliko mkuku kukua mita kunzi. Nguli mbio jama ye akazi na hakura, akana mibaneza, akana ingeza. Kwa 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 jenda aliko, yala yuka naka. Yeta kwa yuka? Yala yuka naka. Mkuku kutu taku mkanyikani wa mkukua njia kusati. Ti mamba kanyu mkanyiru. Namute za katiko na mga ni bose nangu jashoboka, ndarugwa ye, bose reka reka reka, ni bose nangu jashoboka. Ichinareku tihaga raho mfuge, uhagare kulikuwa uvijati, ichinangu jashoboka. Uwauke reka na inzaza uka, ushapega mkuu, utabjenera, chanungu kabjenera, nikuwa hanyiwaza uprovoka, wako nishitewa shaka. Kukuru mwote simu shoboka, nangu nabikora. Chichato ni mwana nangu kazi, haka hamaho, nikuwa vya yeje kujira mkajenda, liko. Jara bos jara hunda. Iya. Jara aku hunda kerja ni orang ini. Nenek orang ni aku kunci aja. Nah, aku tanya aja. Gue mau hari ni. Mau hari. Misalnya aku kunci nak mungkin ada ti. Iju kayu mau kok mau hari muka zaman aku aja buat as. Iya. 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 Bumbu kurewe kwa hirani. Kukuru gambo wa rukuwa hini. Zama ya rukuwa hini. Tuluti na mhamu na ukabali. Na hako za meza niti. Aliko kukuru mbuki maa. Najisa mahiru kwe haashu kumwela wa mtu higani. Ati sara. Ati kurama mbuna hama. Nese ganyo mzakuti. Haa nina ganyo mzakuti ya kazikala uze wano. Hangi ya tiba mpere. Tabala mbeta wano wa anjani wa ushimu. Mubashimu. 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 Wanjana mkazibu kwa mkani. Numbers, ayo meza ni wahamas. Wafuza mwaraka kwaza kukuraka kwa numba karibu nyinyi akanyewe wahapos. Nona meza ni na meza bit. Ayo meza ni numba ari benshi cyane bitewe no na stara kwa rwe. Yo ya kwa kwa umva kwa meza ni bamwe mbaga neza.
namahirwe nagize bose nyine arankunda nyine ankunda ntabwo yankunze kuko mukobora ni mwiza yankunze kuko nzi akazi yabonye nzi akazi ntanyitaganyira agasazi nta nubwo wavuga ivyo se ngo bananemeye ntanyitaganyira agasazi nuko nyagasazi abanyira agasazi nuko ubigiye mu bashinwa rero bene wanyu bigenye mu bashinwa abanyi mu bashinwa twiganye nambwira ati ngwino tukujyane n'amafaranga iyo wabona ishoro ukagira ikintu ukora turakujyana n'umutekinisiye turakujyana n'umuntu tuzipfa mu muhanda ubwo barajye baravugukura mu byo bakora ndekara ibiza bamugura barambwira ati tugende tugufasha tugufasha turi kwitere tugufasha yewe nanabashimira aho bari hose bose ndabashimira umuntu wese uzi ko yifuza kumfasha nanjye akanjyana nkabona amafaranga hariya mu bashinwa ndamushimiye rwose nagiye mbona ukwezi kwa mbere bambwiye ijana na mirongo itanu ibaza amafaranga ijana na mirongo itanu ku muntu wari uri mu kabari yayobaga mirongo ine yego nta mafaranga menshi ntabwo menshi cyane ayo mafaranga wayaguye nk'igihe kingana iki ngo yabanje iki hari ukuntu umuntu abona amafaranga hari ukuntu umuntu abona amafaranga ari menshi atari yayiteguye akaba yarindira nk'imyitwarire yari afite ntekereza ko umwana w'umukobwa wakoze muri sogonderi uri umuntu wumva ko wiyumva ntekereza ko ubonye amafaranga angana gutyo ukinda mutoya byagenze gute ntabwo byahinduye imyumvire yawe n'imitekerereze yawe bitangiye kwitwara ukundi kuntu aho kantu umva kubwire gati bite urabizi ko ntange nakubwiye ko ari imyumvire yari mfite ntabwo ubwo twavuze turi abakobwa batanu nkahandi umukobwa wa mbere si byo icyo gihe rero nk'ikibona amafaranga kuko ababyeyi bose ntibafite ariko bumvaga icyo gihe umwana w'umukobwa se kwiga bakareka bumva ko naza bakabyara ariko naravuze atari ku bundi bikamuha akazi nk'uko umwana w'umuhungu yakora undi umwana w'umuhungu iyo yarangije kwiga yarabakijije wenda yarageze kubyo ageraho agenda bakiri iwabo kigenda abonye amafaranga utamwubakira iwacu wubakira iwacu umwana ngiye kumwubakira icyo nifuzaga ni iki ngiki nti na papa ibyo yumvagamo ko yabyara n'abakobwa gusa ahita abona ko n'umwana w'umukobwa burya afite agaciro ke yakora nk'uko usara uvuye aho ngaho mu bashinwa se nta kandi kazi wongeye kubona oya nahise nza mu rugo kigenda ahise nza mu rugo ubwo nibwo hashije iminsi mike yanyine ndi kwitegura ubukwe nafite fiyanse ariko arambwira ati bumva ukuntu mu rugo nyine harabaye burayi ndicara nyine avuga ati nk'umwana agize ikintu akora reka nanjye nicare wenda numve n'icyo ababyeyi bavuga wenda numve ubwo rero umugabo yaje kumbwira ati rero sheri ugomba kuza ufite inda atabwo kuvuga nk'iki gihe imbere yabo yaranyereye ntabwo byavamo ntabwo nagushyira amafaranga yanjye uze utwube ingumbu iwanjye n'ubyara ati ngomba kubanza kureba ko bizakora kubyara ubwo rero urabona wowe baraje imiryango iraje ushyira indi bintu biri muri gahunda icyo gihe urabyemeye yabuze ufite inda ayiwe ubwo nyine bimaze kubaho maze kumubwira ati ndafite inda yarambwira ati resheri ati ubwo ni imitwe y'abagabo bahita babyumva nahise mbona ko ari imitwe ati sheri turabizi ati ati amafaranga yose nari mfite gukoresha ubukwe bayanyibye ubwo rero sheri ngwino twibanire ntitubane rwose ntabwo tuzanabikora nyuma gutya ariko ubwo nahise mbona yuko yabona ko adashobora kuba umuri iwacu adakoze ubukwe avuga turiya mukobwa ni umuntu wo kumufatisha amuje ubwenge amusiga inshuti zanjye mwabakobwa mwikomere mwikomere kuko bafite sitarakare nyinshi ukimara kumva ko ubwiye gutyo watekereje iki wumvise ko ugiye kugenda wumvise ko uhebye bikurangiyeho cyangwa waravuze uti none icyo papa yavuze kirabaye reka nkubwize ukuri ga njye bikimara kumbaho bitewe n'uko njyewe nifite nifite ubwo ntabwo ari amafaranga nyine nakuye mu muzungu yaguye yari menshi ariko yari makenya nshobora kuba namarisha akamaro si byo icyo gihe navuze ati oke ashaka nahise mvuga ati ntabwo byabona uyu ntwara udakoze ubukwe nanze abahungu benshi ko dukeneye gahunda uyu nguyu yagiye kuntera isatoya kingiye kwandikira kampa y'iwacu mbyare ba mpembe kubyara rimwe ntayo byishe nzaguye umugabo si byo narabyanze navuze ati zimwe zitakaje mbese ubu umuntu neza amafaranga y'uko barangije babika se amafaranga mu nzu amafaranga ntibabika mu nzu ntibabika mu ihembe amafaranga ajya muri banki
sibyo nase mbona ko rukuntu ari utweke ari kuneke bibitwe ndavuga tereko ibi byamorere yazana ni mora turi kumwe akajibende na morere kina kwanza ni kina rabyaye barambi bwacu tungumi wacu aho komaze kubyara ibona tikiri cyo gukora salama natekeje cyo gukora mu mafaranga no yinsiga ndavuga atamusanga utabeshye ibihumbi ijana na mirongo itanu baguhembaga amezi atatu ubwo ni magana ane na mirongo itanu wavuguriye iwanyu ukomeza no kuyabika kugeza ubyaye cyangwa se bamubwira ntabwo uzi ko habaho amafaranga iyo bita ati amafaranga zo ku ruhande atari amafaranga baguhembye ku mushahara hari ukuntu nyine biyaranje mu kazi ukuntu bakaba bumva mu dufaranga tutaciye kwa bosi ubwo rero ahangaha ntabwo nakubwira ntabwo nakubwira n'ukuntu ugenda ntibanga by'akazi ariko byaragufashije byaramfashije gusaramo ubundi we rero byatumye ngira icyo nimarira nanjye warabyaye umaze kubyara kuko umwana wakomeze kuvugana cyangwa mwahise mutandukanira aho ngaho twaravuganaga bisanzwe nyine ariko nkumva naramwanze kuko atankoreye kuko narakundaga sibyo numvise mbabaje ndavuga ati kanisha iki kintu gukora nibwo rero nahagurutse iwacu ndavuga ati ntabwo nakora ikintu iwacu ni mu cyaro ibyo nashaka gukora ntabwo byacamo mu cyaro nibwo nahagurutse njya gushaka ahandi hantu nakorera ubu akazi nkora nyine nkorera abageni gukorera abageni ibyo bita meka gukorera abageni ubu ni byo ukora ubungubu ubu ni byo nkora ubungubu n'umwana wawe n'umwana wanjye ndamufasha ariga bayeho neza ngiha inzu na kimwe n'umwanya ntabwo ukiri iwanyu wavuyeyo ntabwo ndi iwacu wavuyeyo n'umwana wawe n'umwana wanjye gupfa uwo mwana byarangiriye aho ngaho byarangiriye aha ngaha rwose icyo gihe ubu se bimeze ubu rero rwose bimeze neza icyo nifuza ndakigurira ntabwo ndi ahandi dutangira uvuze ko uri umuntu ufite umwana n'umugabo ubwo mpita numva ko njye mu bantu n'abadukurikiye nkeka kuri ko babyumvise none ubu ngubu akwitaho uri iwawe cyangwa se wirwanaho muri byose yanyitaho kumva ko wamfabitse ntabwo yanyitaho byose umugabo umuntu ari kumwe ntabwo yagufasha ibintu byose we mubwira akantu k'ingenzi kariho gufasha ntabwo rimwe na rimwe ndetse biri mu mutabanaga mpa mu bantu ntabwo ashatse undi mugore ko aracyari aho rwose ntabwo agashaka guhera wenda nyagasanga imana izamuza agenda byazacamo ukagira neza ikamwereka ko ngaho rero ugira inama kuri ubwo bagenzi bawe ese ntarasa tutarasoza ni kwibaza ubu urabona nk'utegereje papa wowe umwana ko muzabona cyangwa hageze n'undi kubona akakwikundira hari ukuntu byahita bigenda yahita kukakugenda twabivugana twabona tukabivugana tukareba ko nyine nawe adafite twa tuntu tw'utunyanga turabona tukareba umuntu umwe uvuga ati umuntu se umuntu hakenye azamarira atari ibindi bintu agiye akugeneye agukeneyeho bindi hari uza avuga ati uno muntu agashaka ko muryamana gusa adatagufiteho intego ubigirwa n'ikirere kugira ngo urebe ko umuntu afite intego nzima cyangwa ashaka ko muryamana gusa hari ukuntu ubibona hari ukuntu ushobora kubibona ariko ntubone ukuntu wabivuga hari ukuntu ubona umuntu ushobora kuba muzagerana igihe mukabana igihe cyose adakurikiyeho ibintu runaka ahubwo ashaka ko mukomezanya mu rugendo wenda mwamugiye gutangira runaka niba ari ubuzima mugashaka ubuzima cyangwa niba ari iby'ako kanya hari ibyo ako kanya ndatwereka bwa ati rwose nabukunze mwa bana b'abakobwa rwose n'ababyeyi aho muri mwese ikintu mbabasabye ikintu mbumvishije kimwe ni uko umwana w'umukobwa yaba umwana w'umuhungu mureke ihohotera guhohotera ababyeyi ngo ababyeyi igitsina kimwe oya ibyo bintu byarakuvunnye ku mwana wawe kuko nanjye nabibonaga n'umubyeyi yabaga afite ipfunwe agahura abyara ubwo ashobora kubyara umwana w'umuhungu akagombye akabyara benshi akabyara benshi kugira ngo tube batanu ariko ikihake ntakubwiye nakubwiye yuko nyine abuze atamugiye kuba agatanze urumva kaba mu rwanda icyo nakoze ni iki navuze tubwo abamanyi bakomeje kwiga aho barigaga nyine bahise bakomeza guhinga mu byaro urabona haje leta yatugiriye neza ituzanira amashuri ya nayiniyasi kugira ngo abantu badafite ubushobozi biga abanyeshuri abantu badafite ububasha buri uko biga ubwo bamwe babashe kwiga muri ayo mashuri
Muduterane turabashimiye cyane.